Urumva uzaba amafaranga ukorera ntabwo wakwishyura inzu mara. Yo kwishyura nge mbirimo. Nta n'ibirenze. Ntukansige mu nzu ariko ngo ibiki. Ntabwo ndi umugabo wawe mara. Ubonye iki mara? Murenzera mutanyishyura amafaranga yanjye. Umva aba barimo kunkinisha cyangwa bapangayi nk'aba n'abasazi ni ibiki mana none ndayibasenyeraho. Mukingure munyishyure amafaranga yanjye. Mukingure. Zakayo. Mwiriwe. Kurimo kwitonganya. Areka niki. Ubu mfite umwiriwe. Mfite umubabaro n'agahinda. Ubu barandusha umubabaro urabona n'abapangayi bananiye. Aba bahungu babahanga ntabariyo. Nibikingura niba birimo. Mbonye birukanka niba ari bo mbonye niba ari utugegera mbonye. Uzi witwa Samu. Samu namusanze ari gutereta wa mukobwa wawe noneho ni njye watesheje. Ngo iki? Ariko mana ako nzangira ibibazo by'aba bapangayi. Saba n'abapangayi wazanye n'ibiki koko? Bari ingegera. Bambabaje. Sandrine nta mukobwa wanjye. Uwitwa Samu yari ari kumutereta noneho wababonye n'amaso yawe. Yaranamujyanye ahantu yakodesheje. Noneho bana yanjye noneho ndabica. Ngo yari yamukodesheje nimba ari amakiyato niba ari geto. Mana. Dore ko bagiye ngo katingira amagambo noneho ibi byo ndabivuze nibongera ni kuri ribu noneho neza neza. Uretse ndabakatira nk'uko ipusi ikakiri imbere. Ubu si ibi bintu umuntu azabivamo muri karitsiye. Muraho neza. Bari kerera bimeze bite? Ni ibibazo abapangayi banze kunyishyura none ngo harimo n'umuyobozi ara. Bari muyobo by'abahungu byanyobeye. Niba bagiye mubonye utuntu dusa n'utwirukanka. Niba ari uducucucucu mbonye. Niba ari abantu mbonye. Mbonye urugi runyeganyega. Kandi narakubwira mubyeyi, bari nta mabandi rwose. Ucumbikira amabandi bari abantu bateza ikibazo buri munsi ni Amerika ni bandi tutaramaze nkayisho. Noneho we ntabwo ubizi. Noneho nta makuru ufite. Mbona bajyanye gusenga bimariye iki ubu ngubu? Ubwo rero nari mbazanye, iyi ni imihigo dufite, imihigo dukora mu mudugudu wacu. Tugiye kubajyana mu nama mwese nta musiga mu rugo. None nabo barabuze uyu munsi turababuze. Ese muyobo ikibazo cyo abana b'abandi icyo kibazo cyabagezeho. Iyi raporo tuyifite ku kagari mu mudugudu ahantu hose irahari. Ikintu yo gukora rero shaka ingufuri nkweto niba bagiye mu nzu bizeye neza turafunga. Basi mujye mucunga umukobwa wa landlord cyane kuko bo baramwibasiye. Uwitwa Samu umwana wanjye witwa Samu namusanze ari kumwe n'umukobwa wa landlord witwa Sandrine. Noneho ahantu bari bagiye yari yamukodeshereje geto ngewe n'amakuru ndayafite dore ko bavuga ngo katingira amagambo nababonye neza. Yewe hajya ngo kwihorera mana kwihorera tutaba ikibazo. Tugiye gukora ikayi mwijyane ku kagari bayitere kashi wita bajyana kuri ribu. Yewe ni muyihorere. Bafunge nta kindi kintu cyakorwa barabana. Ni muyihorere kuko aba bantu n'inzererezi barananiye. Barabazica n'umuntu aho. Mubitonde gusa abandi bategana bivotera kacu. Harimo abantu bari. Gusa ejo bundi si bo batwibiye inkoko. Ko ejo bundi Mukamana bari yose nabo tujye kubera bajye mu nama. Byangiza tugiye mu nteko y'abaturage. Tugiye mu nteko y'abaturage. Muze mwese nabo usigaye tubikiye ngo tujyande ikayi turi mu nteko. Tumwe no rijya kwa Mukamana nabo bitabire inama. Mana Nyagasani. Cyakora umuyobozi aradufasha. Nzabigenza ntabwo. Ubwo koko inama wamaniye. Nyine reka nkubwire njyewe naraje urumva. Mbanza kubihorera. Ndabumva ubundi ndabakurikira. Nsanga gute ko mwateraniye aha ngaha? None ni ikibazo gikomeye. Gikomeye cyane. Baye iki se Kati? Uzi ko ariko yabigenze gute? Ikibazo nahuye nacyo. Ni iki se mama? Wabaye iki? N'abahungu baje muri iyi karitsiye niba ari abaryakarimo. Nari ngatangaye. Niba ari ibiki noneho bagiye kumara abakobwa ba karitsiye neza neza. Uzi ko nasanze wa mukobwa Sandrine wa landlord. Hari umuhungu wa hano kwa landlord ngo yitwa Samu. Baba we. Ibyo nibyo bikurizama. None se bitandiza njyewe ntago abari b'u Rwanda ntago mbateganyaho ibyiza biri imbere. Yego Mukamana warushye cyo kwa Rwanda kugira amarira. Ubu kati njyewe nijijwe n'ubusa. Usurazwa n'iki? Yewe ni igitangaza ariko nanjye ndashaka gukurikirana ibi bintu. Nimenye ibyo ari byo. Bababwire. Ba. Wahaguruke ntawe ushaka ko yicara. Tujye mu nteko yatangiye. Mwihangane mumufashe kandi mwifashe. Rero nabura umutekano icyo kibazo gitange mu nteko. Wandike ikayi ujye ku kagari. Ese muyobozi utagiye muri ibyo ngibyo. Landlord kari aha ngaha. Ubwo rero ubwo ni ubutesi ubusa ari umukobwa wawe nabibona ngacece. Twagikemure hano bikunde. Ibintu yageze muri ibintu byo gufata ku ngufu rero no gushuka abana bana ni ibintu bikomeye. Ngaho turabura inkoko, ngaho abana b'abakobwa bagiye kuhashirira kubera abaryakariho kubera si. Bakwibye inkoko. Natwe twabuze inkoko. Uze dusimbuke. Tujye mu nama. Twigire mu nama. Bagiye mu nteko tugende. Utagira ikibazo gusigara kimwe. Twarumiwe nawe urabibona. Ariko se mana, ibintu uriya mukobwa yaba ambwira byaba ari byo koko? Umwana wanjye naba ari abapangaye, ngomba gukurikirana amakuru. Nta mukobwa nawe mbona afite utugambo twinshi tutarangira. Sandrine, Sandrine, karame mama, ndagushaka hano. Sandrine, karame. Ko numva nshaka kuganira nawe, witeguye kunsubiza ibibazo njya kukubaza? Nta kibazo mbwira. Maze iminsi numva ko utari kwitwara neza. Niki cyabaye? Niki cyaguhinduye? Njye nta kintu kimwe cyampinduye. Kunzi narindi niko nkiri. Wumva ngo uri kumwe ngo na Samu, wumva ngo uri kumwe na Zakayo, wumva byawe byabaye agatereranzamba ko mu mpinga ya Nzamba pe. Ahubwo se ndakubwira ayo magambo yaba Zakayo na ba Samu. Bamaze iminsi bari he ba Zakayo? Ntabwo mbizi. Cyane mwana kari cyiza. Ajya kundira muri telefone ubundi. Cyeza nibwo telefone urangiza utangire uze wiruka. Siko kuba wasaze mwana. Se bankwereka icyana we mabere yaso. Genda gake, genda gake. Se nyine gato. Genda gake. Uramubona ariko? Kora ya maso rero. Uraza umbaza iki? Kubaza iki se nyine? Samwe nzana ni. Eze kuba n'ubu uri gushyuka cyane. Ako mwana uyu munsi ni ku cyumweru. Abana zawe bakakwereka. Ibyo bigambo uri kuvuga. Ngwino. Uyu munsi ni ku cyumweru mwana. Abana zawe. Ahubwo se mva nyine mubwire. Uretse ku cyumweru se mwana. Uretse ku cyumweru rero mubwire uyu munsi. Uyu munsi niwe uri bujye kuvuma. Ntabwo ubizi. Ntabwo bari. Nagiye no kubareba ndababura. Hanyuma nkumva ibintu ntazi ngo bagiye ngo gukodeshereza mwari mwajyanye hehe? Ngira bankodeshereza. Ubwo se muri barani ndabasha kunkodeshereza. Ahubwo se bankodeshereze gute kandi mbahana? Ubwo se inshuti yawe irimo ni iyihe? Nawe gisiga wumva amagambo y'abantu koko. Bari abasore ko nababonye nko ababonye hano kari we babahaye inzu. Ngiye wankodeshereje inzu noneho kandi ndi hano uri no kumbona ninde? None se mba muri inzu yarebye? Si Sandrine. Karame. Ko naherukaga naragutoje umurimo wo gusenga. Kandi nkaba nari nzi yuko gusenga uwabifashe kuko wanabitoye nk'ibyo ugomba gukora. Kandi bigomba kugufasha bikakugirira n'umumaro. Utangiye gukururana n'utuntu tw'udushyano mbona tuje ejo bundi gute? None ndacyasenga. Uriya ntawe urimo wiguriye ipantaro, ntawe urimo wiguriye urukweto. Cyangwa urumva ushaka gutakaza style yawe. None ndacyasenga. Nose nyine abo bantu batakwigura ipantaro mba bamarira iki? Bari kugushukisha abana b'ubu ngubu ngo ni ibiraha, wasanga ari ibiraha. Ni amagambo y'abantu wumvise ngiye ntabwo nigeze mpinduka, ntabwo nigeze bankodeshereza. Kandi wasanga ari ka gakobwa kashaje iwabo kaba karimo kakubeshya beshya nawe ukabyemera. None se kaba kasaziye iwabo ukaba wumva ko nyine wasanga yaragiye kubiteretera barangiza bakamwanga, babona ko amwanze agahita avuga ati reka njye guteranya Sandrine mvuga ko ariwe bakundana kandi arimo aranambeshyera. Wagenda ujye mu mirimo yawe ubwo nzaba ntekereza ku byawe. Ariko nyine ntiwongere kumva amagambo yabo, ari agakobwa karabeshya. Hoya ntabwo ndi buyumva ahubwo ndayakurikirana kuko niba uri umwari w'u Rwanda ugomba kugendana isheja nk'umwari w'u Rwanda. None ndarigendana. Genda ubwo ndabikurikirana ndamenya ibyo ari byo. Ese mami, Siko naherutse dada yambwira ngo yohereje amafaranga yo kwishyura inzu, kandi nkaba muri igihe cyageze akambwira yuko nyine yohereje n'amafaranga yo kugura imyenda. Urabona imyenda yasaze, reka nta myenda afite. Yagiye he ko burwo igihe cyageze cyo kwishyura inzu? Rwose Jambi, iyo turya tujya gusenga. Ako tujya gusenga amafaranga 500 ya moto se? Amafaranga 500 ya moto ndakeka ntabwo yamara amafaranga bibereje yo kugura imyenda no kwishyura. None se niturya? Nese ntabwo yohereza amafaranga yo guhaha no kwishyura inzu no kugura imyenda. Reba telefone yanjye yashaje. Kandi byose nzi ko yabyuze utayabima. Nyine yambwiye ko twari tuganira abimbwira ko yohereje namwe yatseka igihe cyo kwishyura inzu cyageze bimeze gute. Arambwira ngo amafaranga yaroheje no kugura imyenda byose yarabyohereje. Ntabwo tutishyura inzu cyangwa muri bafungiye. Baravuga baca umugani ngo abasangira ubusa bitana ibisambo. Ariya amafaranga 200,000 bohereza ukurikije ibikorwa byose hano mu rugo, ahubwo ukubwire so yohereza andi kuko ibintu byose byarahenze. Urajya ku isoko wagura ikiro cy'umuceri n'ikiro cy'isukari amafaranga akaba arashize. Ariko mami nawe reka ibyo ngibyo ntabwo byavamo. Reba amafaranga yayohereje ejo bundi amafaranga yabashize. Amafaranga ibintu byarahenze mwana wanjye. Nishyuye amazi, nguraho umuriro, urumva nkoresha ngura gaze, nkoresha ya frigware yari yarapfuye nyine kugira ngo umuntu ajye anywa akantu gakonje. Hakunda cyeka ibyo ngibyo bitamara amafaranga na kuriya. Action. Sezakayo ko arimo gutinda kandi amasaha arimo aradufata, akamuhamagaye kuri telefone. Bite shu? Ariko se sha wabuze ni ukuri kandi amasaha aradufata, urumva urimo uratinda ni ukuri. Sinasize umaze kwambara watebutse tukagenda tugacunguza uburyo umwete. Magaze hano kuri gate ndagutegereje nakubuze. Ngwino Zakayo mwiza yiziresheri wanjye, zire twigendere. Jambi yaba bamubonye se? Aya ntabwo. Naje mama. Waje mama. Tugomba rero gucunguza uburyo umwete tukagenda tukajya aho tujya tukinjoyinga tukinizere kuri bushimisha. Aya byo gushimisha byo ni ukuri kose. Reka niwe waburaga. Oya ntugakabye nawe. Turagenda nyine twinjoyinge, urya icyo ushaka, unywe icyo ushaka, dukine, urumva? Hanyuma turanza turaca no mu isoko. No mu isoko? Hari utuntu nshaka kugurira. Agapantaro kanjye kari kashaje. Tugende kugira ngo turebe isaha zigeze twihute kugira ngo dukore vuba vuba tudatinda. Se Jambi hari uwo wabonye? Jambiya? Aya ntabwo ari ngombwa Jambiya se. Ntazabimenye. Jambiya ntabwo yabimenya. Cyangwa ngo Sam abimenye mukuru wawe. Sam se uriya niwe yabimenya ni umushuti wanjye. Umusore mwiza naragukunda. Ewe ni ukuri kose ubuzima nanjye ndabwishimira nta kibazo kubamo. Ntabwo reka ngufate ukuboko. Ibintu by'iki gihe ntabwo uzi ukuntu bimeze, amafaranga yabaye amafaranga. Oya. Ibyo ngibyo ndakeka gukoresha frigo se baguca angahe? Banciye arahunda yibukara ndaza kureba ahantu nanditse ndakubwira. None gaza wayishyuye angahe? Tugura litiro zingahe? Litiro zingahe? Ibiro bingahe? None utumvika amafaranga 250 utu tuntu kuba bakoresha ari twamaze amafaranga nawe. Frigo ishobora kuba yaratwaye nuko nibuka ahantu nanditse hera. Kandi ko yari yarambwiye ngo mpe na Nyirakamana amafaranga niba ngo yaramurimo cya gihe ajya kugenda ari yaramuhaye ipine ry'imodoka, sinzi ikintu yamuhaye, arambwira ngo nzishyureho sinzi ngo na televiseri yari yamenetse igihe yajyaga hariya mu Kamenge hirya kugira bigenda gutyo udashobora kumenya. Uretse gatoya iyo SMS mu nyamano ni yande iyo ndakona yagiyemo amafaranga arenga hafi. Gusa si yaso yohereza amafaranga. Aitonde Vese yitwa Zakayo. Ehehe ngo Zakayo? Zakayo se ntabwo ari wa wundi waje kudusaka. Itonde, ayi itonde. Oya, naramuhamagaye ibati ryavuyeho imvura cyagiye mbona hagiye kuva. Gutera ibati reba amafaranga uko nangana. Gutera ibati urabona byagina amafaranga na gutya. Urumva yaragiye. 200,000 na. Urumva yaragiye byagiye. Mu rusengero usagiye gusakara. Ibi ntabwo nabicece kandi ngiye guhamagara Zakayo none utekereza ko ayo mafaranga nayamuhaye ngo bigende bite? Nibyo ugomba kunsobanurira. Nawe ibyawe narabimenye. Ibi cyo menye? Narabimenye ibyawe na wa mukobwa wagumiwe muhora murimo hariya hirya. Uwe mukobwa. Wenda ubwo urashaka amafaranga yo kumushyira. Uwe mukobwa. Kati. Niwaheze iwabo utagira umugabo. Asigaye akwifatira akagushyira iruhande akakubwira ibyo ashaka akurusha ubwenge rega buriya akurusha ubwenge ambwira ibyerekeranye akurusha ubwenge reka azagushuke maze mbone none urimo ufate amafaranga ukohereza Zakayo se Zakayo yashyiraga ibati hejuru y'inzu ibati buretse ariko mama nawe sinzi ibintu bisigaye bibamo reba kurishyiraho ajya gutira urwego hariya kwa landlord tuvuge none ko bifata amafaranga 200,000 na ntabwo ari magana kandi nkubwira ko nakoreshejeho n'ibindi niko se ubundi kunkontorora cyane ikibazo ni iki erega nuko niko imyenda yashaje kandi nkeneye kugura imyenda yasa guha andi mafaranga kare nta cyumweru giciyemo Landlord agiye kuza mwana wanjye abagore dukenera mvuye kurusanya mu kandi kanya Landlord ari kunyanga agiye kuza hano telefone yanjye mpereza telefone yanjye ese mufite yawe mpereza telefone yanjye ariko icyakumaza ubwoba ni iki gituma utanyubaha ni iki ntabwo uzi ko narakubwiye ngo narakubyaye ntiwambyaye ugomba kunyubaha ibyo bigahura he impamvu yo gukurikirana ngo niba ntumye umuntu amazi yagiye umenye ngo nahaye umuntu amafaranga ngo niba ntumye umuntu ngo anshyirire ibati ku nzu umenye ngo nahaye umuntu erega nuko isi yayohereza arakubwira ngo tuyafatanye erega nuko musaba ibintu kandi akamenya ngo amafaranga yaguhaye ni ikihe kibazo neriseseme reka nze muhamagare nta kibazo muhamagare ndisobanura nuko ni kubona navuye muhamagara ariko numuhamagara umusobanurire n'ibyawe na Katiriya Kati zohe kandi Kati wahe umwe muhora muri kumwe none ubone ko ari njye uzajya kurarura abakobwa bagiye bagumira urwabo kandi ari byo mbona ari we muhorana ari we babavugaho buri munsi babivuga ikikubabaje yakubwiye ngo ugende ubwire nyoko aguhe amafaranga yo kumuhonga akaje karimi ariko wa mwana ufite ikihe kibi ninde wakunteje cyerekeranye n'iki ninde wakunteje ninde utuma utanyubaha ninde utuma erega ndakubaha none se kukubaha ni ngombwa reka ndakumva reka mama ndakumva waranshatse wowe sinakuraye rero waranshatse reka nuko amafaranga njya kugura imyenda n'inzu no kwishyura inzu waranshatse kugira ngo nkugenere utegereza nkugenere kuko isaba yayampaye ngo nyakubahwa okay nta kibazo rero ngenera njye ujye utegereza nkugenere sibyo uranyumva neza okay nabyumvise ukanyurira ukazamuka ukamanuka ukanondagira ukavuga urufuzi rukakurenga ariko wabaye ute hajya umenya ko nagutwita amezi 9 sawa nabyumvishe nkakugira ku gisi sawa nabyumvishe uragira ngo nzakubyaruke bikubabaze nabyumvishe cyarangiye kandi gasuzuguro kabisa cyarangiye kandi wumve ko nta kibazo cyarangiye sibyo wumve ko nta kibazo Komera mukobwa wawe umeze ute umeze neza ndashima Imana cyane uri n'ibitabo nimvuye gusenga banguka ngutabare ariko uzagabanya kwirwa uzamuka imisozi irya ariko wajya umenya ko iki gihe turimo no gukora biri ingenzi nibyo bintuzi utuzwa no kwirirwa uzamuka imisozi se twagira ngo ni wowe wayishyiriyeho iri jambo nibyo bintuzi n'indirimbo ahubwo nabwiwe ngo nkubwire ngo bari abasore bose mukundana nta n'umwe wawurimo ni ukuvuga ngo niyo mpamvu ejo bundi numvishe meri nawe uri muri we nta kindi kintu mushobora usibye kwigamo umunsi utugambo oya ntabwo ari amagambo ahubwo reka ngusengere none ubwo uri kubunza iki niba atari amagambo natumwe n'Imana waretse nkagusengera bitazakubaho akusinda kubwiye yuko njyewe nta n'umwe wawe urimo zabo bavuga uwanjye ari he nzaniye ari hanze y'ibihugu umubonye wese namubonye ari he nyine ko ntabibona hano none se umuntu uri hanze y'ibihugu yaza hano rindira ubushake bw'Imana bazaguterera inda umunsi umwe nutaba amaso ari babiri bariya bose nta n'umwe ni ukukubeshya ni ukukuryarya nushaka ubikuremo ahubwo pfukama ngo usengere Imana okay senga ariko utapfukamishije kandi biramutse bidasohoye wa mukobwa urabipinze dore ko Sandrine ngo yitonde ibintu uvuze biramutse bidasohoye uzabona umunyamahanga senga ibyo senga wanze gupfukama nakubwiye ngo senga urapfukamisha hano hasi urabona Mana uyu mukobwa ibyo wantumye yabipinze umwereke ikimenyetso ko ari wowe wantumye amen reka nigendere usigarane n'Imana nose ko ari gusenga isengesho ryawe nyine wagiye utiriwe unahura wansezeye ikiganza cye cy'umutambyi ushobora no kugikoramo ugahabwa umugisha n'Imana nakuzanye se ugaho gumana ibyawe gusa bari abasore ejo undi dore izaba imeze gutya nyarwege ahubwo ukunde gusoma Bibiliya unaririmbe ubwire Imana ati Imana nubwo napinze. Ubanze umbabarire gusa bino bintu bindinde mfashe umwanzuro. Banza wihereho, urumva, umenye uburyo ugomba no kuba washaka amafaranga, uburyo ubaho utabanje kujya gusabiriza ukoresheje ngo iryo jambo. Ahubwo urabivuze urananyibutsa. Nabwiwe ngo umpite ikinge ku musozi kubisengera bikurwe. Nintajya ku musozi ntabwo bizakurwa. Ase abantu nkamwe b'abatekamitwe ubundi baje gutema umurimo kuko Njye ntabwo ndi umutekamutwe, ndi umukozi w'Imana. Ahubwo reka nkuririmbe. Ihangane, ihangane, utegereze igitondo cy'ubutabazi. Nudategereza igitondo cyo kuri bizaba. Nanjye kwisengera ndashoboye, ntabwo ari ngombwa ngo wowe ubanze ujye kunyurira iyo misozi yawe. Nanjye nzisengera. Reka nigendere niba utampaye. Genda nyine, genda uracyabashye. Uwite nsoje ibyawe wambwiye. Urakoze. Kubyara nabi we. Kubyara nabi ntari ugushaka nabi. Byaranyereka nta kibazo. Ukaba amazi yataza. Niwe ukunteza. Ni nyogosenge, ni nyogosenge. Ni nyogokuru, ubundi ikibazo kiba kiri hehe? Nakubye ko byarangiye. Umuntu abyara umuntu akamuha akari we mwana ngira, akaba ari wowe mwana ngira, akaba ari wowe mwana ngira, akaba ari wowe mwana ngira, tukamumpagamiza. Nakubye ko byarangiye, ufite ikihe kibazo? Nakubye ko byarangiye. Ni cyo kibazo kintu ufite? Kahinda ugatejwe n'iki? Nako jambi. Kahinda uvuga ugatejwe n'iki? Ninde uguteza kutanyubanka nyoko nyabo? Ko nakubyaye nkakurera nkakonsa ko ntacyo wamburanye, ninde utuma unyubahuka? Ariko koma nakubwiye ko byarangiye, izindi stress uzitera ibyo ntago bindeba. Nakubwiye ko byarangiye nta kindi. Uru rugo nzaruvemo, nzakora iki? Niba ubona ko ari umuti byo uzagende. Hana nyagasani. Wenda bigira gute? Ariko ubigire gutyo ntibigire gutyo, nkena amafaranga kujya kugura imyenda yashaje, telefone yanjye yashaje. Mbega agahinda we, mbega kubyara nabi, niba ari ukubyara nabi, niba ari ugushaka nabi. Okay, isa byarangiye. Byarangiye. Urumva zaka, je iki gikoma ntabwo nakira. Nakuranye igikoma kubera. Kuko ndafite igikoma wowe ntabwo wariye amafiriti mwana nene nose. Unose kurya amafiriti nibyo utangira kunshira ngo uranye igikoma. Samu, ndio twumvikana. Ntabwo tujya twumvikana. Twaje mu rugo kugira ngo dufatanye ibintu byose. Tujya twumvikana ari wowe. Inda yawe se ubundi izakugeza. Mana isukiramo agakoma gake wawe. Ihangane ni ukuri kw'Imana pe. Kandi mbabarira. Ntacyo nguhaye. Agafi kamwe nariye ni kuri kunshira ngo nariye agafi kamwe wariye se wamayeho. Nyine wamayeho. Turafata agafi kamwe dore n'imvura iraguye. Nyine n'imvura iraguye mwana. Njyewe nta gikoma ntabwo. Reka muhano rekura. Rekura se. Wari kwenda kuniga. Rekura. Rekura mwana. Rekura njyewe. Oya rekura ibyo ushaka. Nyine uretse nyine tujye ku cyumwana no mu nzu imvura yaguye mwana. Sha rekura njyewe. Samu twagiye twumvikana ubundi. Twumvikana nyine twumvikana. Sha rekura. Ntukimwe wenyine nyine. Sinywa inzoga. Yaragakoma. Ubuzima bwiza nzabaho neza. Kurinda mana we. Kurinda data we. Ubuzima bwiza bw'umunyamasengesho yaje. Kurinda mana we. Yego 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 yego. Haleluya. Amen. Mwiriwe. Muraho. Aba basorera ko mbona bagiye no kurya neza. Tutarya neza se uragira ngo turye nawe. Ako mugira umwanda. Kiri gute se? Igiki? Igiki. Bimeze neza nyine kwaje. Uyu ni umuraperi, ni umurara None se aje kutubwira ibi. Aje kukurabura. None umunyamasengesho. Ajya munatanga karibu. Ajya sama ngo sigaye ujya gusenga. Turatanga karibu mu nzu y'abasore. Aho ni mutuze dushimira. Abasore nta ntebe bagira. Ngani mutuze mugabanye umunwa wanyu, ntabwo Imana ikorana n'abanyamunwa, ikorana n'abantu bitonda. Kandi burya Imana ikunda n'abasore, mwari mubizi. Yego kandi. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni, ntabwo ujya ubasha kunyeganyega. Nimuve mu byo murimo mukurikira Imana. Imana izabaha umugisha. Ariko njye ntabwo ndi umunyabyaha. Mujye mukora amasuku Imana. Ako turagabanya umwanda. Uri umunyamasengesho cyangwa uri umuyobozi w'isi? Ariko byose birunganirana. Udafite Imana mu mutima uwimika n'umwanda. Ahubwo ufite Imana mu mutima ukora n'amasuku. Nudakora amasuku aho uba no mu mutima nta suku. Imana igutumye iki? Imana yambwiye ngo mbabwire. Agira hino nyine tubwire uri hano. Nyiribyondo ngo mugiye kumutera inda mwese. Na lillahi. Kandi mutaba amaso barabambika amapingu. Nimumara kwambika amapingu murajya imageragere. Kandi mwese muramuhuriraho rimwe mumutera inda. Akwe mubyeyi niwe wamunteje mwana. Turamuhuriraho rimwe suko turamutera inda y'impamvu. Uyu mubyeyi niwe wamunteje cyangwa ntabwo ari wowe? Uramenye. Umva rero mubyeyi. Umva jya guhanura bariya hirya iriya. We Sandrine ndamukunda. Nako taza kuzana amagambo menshi ndabizi nawe ushaka. Zaburi 25 ku murongo wa 3 aravuga ngo ntabwo tuzakorwa n'isoni ngo cetse nituva mu isezerano. Nyine ntabwo tuzakorwa n'isoni ntayo tuzamutera. Nyine ntabwo tuzakorwa. Nyine tuzamutera inda. Isezerano mbabwiye aka kanya mwubahe Imana mugire n'isuku. Nimuriva umuyobozi w'isibo ashinzwe umutekano ashinzwe isuku agira. Kandi muzamuhuriraho muri babiri. Ubwo tuzamutera impanga ya babiri mu ndimi. Imana ibandindire. Cyakora abanyabasengesho. Abanyabasengesho abanyabasengesho by'igihe basigaye banywa itabi, banywa urumogi, banywa za muriture, banywa icyubundi, banywa icyuma. Ariko bazi rero wamunteje mwana. Reka nkubwize ukuri. Si yo karoti iri kuryoha amahero we. Man, dufite abashyitsi mu kanya we. Sandrine najyana akabura icyo yarya ngenda turaza kubipfa njyewe. Sandrine asa n'umukobwa wa. Njyewe turaza kubipfa. Sawa. Aho umbase. Ntari. Ngo fata icyungu uteke. Ubwo nyereka mbe ndi ku WhatsApp nta kibazo. Ako mwana ngenda ateka kuri aho ngaho ugaramye wowe wenyine. Ngende kuri WhatsApp we. Ndi kuvugana n'umudiaspora wa Muresi. Ndi kuvugana n'umudiaspora w'amafaranga.